Hello, nizere kumeze neza ikaze muri Highgate International Academy. Ni ishuri ryiza cyane riherereye ku Gisozi hafi aho bakunze kwita kuri Beretwari. Nibuza ahantu ishuri ryitwa Les Hirondelles ryakoreraga niho Highgate International Academy iherereye muri icyo gipangu muri icyo kigo. Ndaje ngutembereze rero urebe uko amashuri ameze, urebe uko hasa, bakira abana guhera ku mezi 18 kugera muri primaire rwose. Ubwo nuko uvuga ko bafite crèche, bafite maternelle, amashuri y'incuke ndetse na primaire ariyo mashuri abanza. Ishuri rya primaire cyangwa se mu mashuri abanza, aho abana bo mu mashuri abanza bazaba bigira n'ahantu heza hafite isuku hisanzuye. Ibaze yuko bafite gahunda yuko badashobora kwakira abana barenga 20 muri buri shuri rya primaire. Icyo rero kimara iki? Bituma umwarimu abasha gukurikirana buri mwana, akamenya buri mwana, akamuba hafi, akamufasha ku buryo umwana yiga koko, agafata umwarimu akamuba hafi. Programme rero nkwibutse yuko bafite izigera kuri 3, bafite programme nziza cyane ya Cambridge, bakagira n'indi nziza cyane ya Canada, y'Igifaransa n'Icyongereza, aho umwana bamukurikirana, umwana akiga kina, hahandi umwana akumbura ishuri, akunda ishuri. Bakagira rero na programme isanzwe ya Leta dukurikiza mu mashuri atandukanye. Ubwo rero sindi umva nageze muri ano mashuri, numva nasubira ku ishuri, numva nkumbuye kwiga. Nkubwiza ukuri, Highgate International Academy niho hantu ugomba kuzana umwana, kandi iminyanya ilimite, iminyanya ni mikeya, ishira vuba. Wandikisha umwana wawe rero hakiri kare. Mu ishuri rya primaire ntibarenza abana 20 mu ishuri rimwe, muri maternelle ntibarenza abana 15 mu ishuri rimwe. Umwana wawe rero utamwima amahirwe yo kwiga ahantu heza kandi batanga uburezi bufite ireme. Karibu muri Highgate.